kuvuga ruhengeri nganje y'ibyiza mbaduko mu bukristo urindatirwa abahizi ya rugema ntusubira inyuma ruhengeri we yehe uringeri kataza ruhengeri na uzagukoma imbere kukusanga n'imigo urubukombe dushimira imyato ruhengeri nushajura shoboye Ushagawe n'abashaga bashengere yushohora byose uringeri Iyo ndebye amaparuwasi yawe hirya no hino ruhengeri nya nge ndizihirwa Utuye nyakinama utugira inama ibyacu bigahabwa umugisha Akira busa gusanzwe udasigara mu gusingiza rurema kagaba Reba butete butemba amata n'ubuki ruhengeri we Ikama gusa komera kino ndiyanani umubishiru naba bakanamba kumuremye imwanje ni mwanje tugere mu gahunga bahunga ikibibagaharanira gusenga ruhengeri we uya nacyuza bakirazira komera ruhengeri nugakangana ikirazira umubisha yarusha yibesha yashwa Wamukubita ijanja nibajaja bijabiro bafite ijambo Komera bumara bumara gahinda katwibasira baturwaza rwaza we Inemba murabahizi Komera muramakiramiro cyabeza mpinga hiziwe ni mundu mumuro yamparirwa kurusha Muramarugira yaremye nguzaramira bakuru barangamiye rure muri ngari gari yarugaba Kaze kanaba gatatu muneza mubawe ntanabiharangwa kandi warivuze nakariho rinoke byiri nukunabana Ikaze mubandikana bawe ngo twizihire ruhengeri Izira busengo busenga basangwa bagasanganira umushumba batisange mubawe zuzuye rusengo Sura dusangisa no musange zuzuruje nsanza mahoro ngino twisanzurire mu ruhengeri Ikaze nyamugari nyamibwa wanyirigira ndakubonye ndanyurwa nyanga mugayo Yeah Ruhengeri ni ndatwa mu mihigo Nzakugaragira uwe ruhengeri nashatse kuvuga ibyawe kera nkabuzwa nuko nabirangiza maze ndinumira none muzuburaje kambavumurireho mumve ingeri basumba rwose yini ruhengeri uwe ruhengeri ingeri yabeza nganji uje nganzo ruhengeri Kristu wawe basenga batuje rurema kumva kagabi byiza none n'uyu munsi wongeye ruhengeri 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 k'ibyiza wabyihariye inde wabivuze nibikira mariya babemera nimusenge usingize uwe ruhengeri Uhengeri abapadiri bawe bahora baturi igitambo kenshi none n'uyu munsi bongeye uhengeri Yesu wari kumwe asangira n'intumwa umuzaje mu bikorwa uwe ruhengeri nanjye ndemeye ruhengeri wifitiye umushumba mwiza ureberera umukumbi neza none n'uyu munsi yongeye ruhengeri
ibyiza wabyihariye inkoni y'ubushumba ni Yesu wayigenye abwira Petero uzaragira umukumbi we ruhengeri nanjye ndemeye Banje mureke mvuge ruhengeri nongereho nguringeri uwe ruhengeri ku byiza wabyihariye abandi basigaranye iki Chaka.
mutsinu uyu nawo nibaze buserega nibeza ijambo nabiyorawe dore inshuti za Yesu nkaba bakorodingi abateyi bo mu rugira bageni banyiri ubugingo aba Nazareti hamwe n'indi miryango uwe ruhengeri rwose ndemeye yari yabeza yari basumba ngoro yanjye gerageje ibigwi byawe ingamba zinsize mu rugendo reka nitse gatoya kanyangahereje ingagi kanji umwe weye nsanzwe mbazi we Fite duwayene bazabu